Inshuti bakunzi bamenya n'ibi info, twabuze imbaraga zihererana iri tangazo risohowe na NESA, tukaba dufashe umwanya rero ngo tuze turibabwire. Nimba ari bwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro, wibuke gukanda subscribe. Ni umuyoboro ucaho ibintu by'ingenzi byose, uze kuwusura urebe n'ibindi biganiro byagiye bitambuka, wibuke no gukanda subscribe. Iri tangazo rero risohowe na NESA, ikintu cya mbere turabanza kuvugaho ni itariki amanota azasohokera. Amanota azasohoka ku itariki ya 24 ku isaha y'isaa 4:30 z'amanywa. Impamvu twibanze ku manota ni uko ari n'ubundi ibindi byose turi bubabwire ari byo bishingiyeho, cyangwa se byose bishingiye ku manota. Mu mwaka wa gatandatu biravugwa ko umuntu utazabona amanota 50% atazabona diporome, bizamusaba gusibira akongera agashaka 50. Nuzaburaho 10, ntabwo uzasibira ushaka iryo 10 gusa, ahubwo uzongera usibire ushaka ayo 50. Ku cyerekeranye no mu mwaka wa gatatu naho, amanota ni ya yandi, isaha ni za zindi, nabo utazagira 30 azasibira. Iri tangazo rivuye muri NESA kandi riributsa n'ababyeyi gutangira kuzigamira minerval y'abana ndetse no kubagurira ibikoresho hakiri kare, kuko itangira ry'amashuri ritazarenza ku itariki ya 1 y'ukwezi kwa 9. Mu by'ukuri NESA yashoje iri tangazo ishimira abanyeshuri bose ko bitwaye neza mu bizami, ngo umubare w'abatsinze uri hejuru cyane, ku rwego rwo hejuru ugereranyije n'umwaka washize, ngo umubare w'abatsinze uri hejuru. Rero ndaha amahirwe masa abanyeshuri mwakoze ikizami, amanota muyategerezanya amatsiko. Mbibutsa yuko mu kanya turaza kubakorera video yo kubereka uburyo ki bushyashya warebamo amanota igihe azaba yasohotse. Ninjye muntu wa mbere uraba mberetse iyo video. Nanjye byansabye igihe kinini kugira ngo mbashe kubona ubwo buryo bushya amanota azajya arebwamo. Ngira ngo murabyumva, ibintu byose byarahindutse. Nimba amanota bazajya barebera ku 100, bivuze ngo n'ibintu byose bazajya bayabarira ku 100, bivuze ngo n'ibintu byose byarahindutse. Naje kuvumbura rero mbona uburyo bushya bwo kurebamo amanota, aribwo nahise mvuga nti sinabyihererana, reka nze mbibereke. Iyi ni menya n'ibi info. Wibuke gukanda subscribe nimba ari bwo bwa mbere ugeze kuri uno muyoboro. Buri kintu cyose cy'ingenzi gitambuka kuri uno muyoboro. Murakoze mwe twabanye, mutegereze video yo kureba amanota, kandi ntiwibagirwe gukanda subscribe. Twababwiye ko video y'uburyo bushya bwo kureba amanota ari hano hantu hambere izaca. Ntiwibagirwe gukanda subscribe ngo ufungure n'akazogera kugira ngo video nituyishyira hanze izahite ikugeraho. Murakoze mwe twabanye rero, ciao ciao.